Nibyo koko umuti wose urasharira, inkuru zose ntabwo ziryohera amatwi ya benshi, ariko iy'abareyo yo iraje ibakasamutwe. Ntabwo ari ubwa mbere ikorwa mu mufuka, ariko nari nzi ko iminsi ishize yose yabahaye ubunararibonye bwo kurushaho kurwanya ikibi n'aho cyava hose. Rayon Sport yaba igiye gukorwa mu mufuka, ariko kandi hari abareba bavuga bati byaba ari amahirwe tumenye aho ikibazo cyacu kiri hakiri kare, ngo uwahombye nabi ni uwahombye nyina, naho abagiye guhombeje Idrissa Kouyaté bo ni uko nyine baraza abandi bakagenda. Isi niko iteye, ariko amakuru mu gikundiro ngo yaba aramutse yemeza ko Idrissa Kouyaté adakwiye kwambara umwenda w'ubururu n'umweru. Abareba bamubonye igihagararo, abenshi bakomye yombi kuri diredi nziza cyane, ku ndeshyo itanengwa n'uwari wese, ariko burya ngo ntuzacire urubanza igitabo ubonye inyuma uko gisa gusa, uzabanze ufungure maze ubone guca urubanza. Idrissa Kouyaté umunyamari waje avuga imyato, n'aho yaciye hose baramukomeraga amashyi, yaba yananiwe kuzuza inshingano muri Rayon Sport. Imyitozo ibaye mikeya, ariko nanone si mikeya ku bantu bafite ijisho ry'umupira, si mike ku banyamupira. Idrissa Kouyaté yaba yananiranye neza neza, ngo barahengeka iburyo n'ibumoso bikanga bikubye ubusa. Ariko ndibaza ikibazo mbere yuko njya kure, ninde uba wafurushije ubuyobozi kugira ngo bwemere gusinyisha umuntu butabonye mu myitozo kandi yabanje no kwanga gusinya? Ese bamuzanye ntabwo twahindukira ngo tubarebeshe amaso yacu, tubagayire imbere y'imbaga? Miliyoni zirenga 17 zigiye kugenda zirira, abareba bayareba arembera, n'abagerageza gukurura ntacyo babikoraho. Reka twiganirire kuri Olivier Kwizera uri mu muryango winjira atambuka gitore nk'intwari nyine, birengagije zahabu bayisiga mu gihugu, barambuka batega indege, baranyaruka biratinda, bagendaga nk'umurabyo wa bajya muri Mali kuzana Idrissa Kouyaté. Nako ntibyasabye ko ajya muri Mali gusa, ahubwo bavuyeyo banyarukira i Togo hari i Lomé, ngo yari ari mu biruhuko. Bite bya Idrissa Kouyaté ndetse n'ibya Kwizera Olivier? Uyu mugabo ugiye gutwara miliyoni 17 akagenda azijyaniye agatsi nta n'umwe umenye n'icyabaye, akihuta agenda akubita akavugirizo, nyamara aya mafaranga yakaguzwe undi mukinnyi ukomeye. Ibyo byagenze bite? Kwizera Olivier se we affaire yimeze gute? None dukurikira kuri Tuza TV, byose urabisobanukirwa muri minota 10 yonyine. Nitwe MC Johnny Bryan. Reka tuganire kuri Kwizera Olivier ugiye gusimbura Idrissa Kouyaté. Ibya Kouyaté ngo nyirabarazana amagi. Oh my dear Lord. Ariko kandi ngo uwagumiwe n'amenyo ahabwa n'amazi koko, kandi nyir'ibyago ibyatsi mwima inzira. Bamurwaniye ishyaka kenshi, ubuyobozi bwa Tadeyo bwanze kumusinyisha, asinya asa n'aho ari ukubura uko agira, ndavuga Perezida Tadeyo. None ibyo bajyagamo impaka byose, Idrissa Kouyaté abaye nka wa wundi bise Patrick, yanze gutungurana, abiyeretse hakiri kare. Bareba abavandimwe, nimuze tujye inama, ndabizi ikipe ni iyanyu, ikibazo kiri murakibona, nimukirwanye nk'ikipe imwe kugira ngo murusheho gushaka intsinzi. Kwizera Olivier dore ibyo asaba byose mbifite ku murongo muri iki gitondo. MC Johnny Bryan, reka nganirire kuri izi affaire z'abazamu. Ubundi nawe nkundire unkorere subscribe niba ari ubwa mbere tubanye, niba twaramaze kubana kandi waramaze kubyemeza warakoze kuri iryo jambo, wumve ko ngushimiye. Like yawe ni ingenzi, subscribe ukaza gutuma menya ko twiyongereye, ariko comment iramenya igitekerezo cyawe kuri iyi ngingo. Mbaye ikaze, ni Tuza TV, MC Johnny Bryan, ikaze. Reka tugendane mu kiganiro nk'iki cyiza cyane, nkubwira ko umugabo witwa Niyonzima Claude afite ibibanza byiza bigurishwa mu kabuga ka Musha, afite ibibanza byiza bigurishwa ku muhanda ujya kuri Muhazi, hariya mu burasirazuba bw'u Rwanda, iruhande rwa Inirake, hagati ya miliyoni 3 n'5 hose biraboneka. Hanyuma kandi afite ibibanza hariya mu karere ka Kayonza munsi ya RIB, kuva ku miliyoni 5 kugera ku 10, ahafite ibibanza byiza cyane. Niyonzima Claude afite ibibanza ahitwa Imbabe, afite ibibanza i Masaka, afite ibibanza hariya Nyakariro, afite ibibanza ahantu hatandukanye kuva ku miliyoni 6 gusubiza hejuru hano hafi y'umujyi wa Kigali. Afite amazu akodeshwa n'agurishwa, byose akabikora neza. Amaparite mujuje ibyangombwa byose, uzana imyenda yonyine ugasanga wifi na transport byose byuzuye. Bibaze Niyonzima Claude. Nuva aho ngaho kandi ntutinde guhangayikishwa n'amafaranga, kuko no kwishyura mu byiciro birashoboka. Uyu mugabo Niyonzima Claude bamumenye bose barumvuziga imyato, kandi we n'abafatanyabikorwa groupe ari i Masaka baravuga ngo gahunda yitwa Ugira Ubutaka nawe yakugeraho ikakubera. Muhamagare kuri 0783165113 maze mugure muganira. Tuza TV babere umuranga mwiza. Gushimira bizabe nyuma, ariko kandi nimutura heza, kuko Niyonzima Claude yabigize intego. Abanyarwanda n'abarugenderera mwese mwatunga ubutaka bwanyu. Niyonzima Claude ni amahitamo akwiriye. 0783165113. Nkundira nkomeze ikiganiro cy'imikino, nicyo cyanzanye. Ubundi abagura mugura mujya inama, koko agukora mutation ako kanya, byose bikaba ruzungu. Uyu muhungu wa Sosomado Wanjenje, ndavuga Kwizera Olivier, umucuranzi wabigiciye bigacika mu Rwanda, gusa Imana ikamukunda kuturusha akatabaruka mbere ho tukimukeneye. Uyu musore yasize ku isi aracyari mu birindiro kandi aracyesa imihigo. Yitwa Kwizera Olivier, umuhungu w'imyaka 30 kugeza ubu y'amavuko. Reka tumuganireho muri Rayon Sport, ariko mbere y'uko ngera kuri we reka mbanze mbabwire uko nyirabazana yaje kugira ngo hatekerezwe Kwizera Olivier nk'umutoza w'umunyarwanda kandi uhari, bibagiwe ko bari bamaze kugura uwitwa Drissa Kouyaté. Uyu Kouyaté twamuvuze ibigwi, ndetse tuvuga aho yagiye anyura mu zitwa za Nouadhibou, mu zitwa za AS Leopards ndetse n'andi makipe agiye atandukanye. Uyu ni umusore akina imikino nyafurika nka Champions League ndetse na Confederations Cup. Ndavuga Drissa Kouyaté, ariko mu mupira nari umugabo ntihabwa intebe. Bareba ibiri ubu ngubu kuko nibyo biba byihutirwa. Mbega akaga, mbega akaga kuri Rayon Sport! Uyu musore waje akabanza kumara iminsi ubuyobozi bwa Rayon Sport bwaranze kumusinyisha, nyamara abandi bantu tutaramenya amazina nyamara bazwi kandi bahari bagakomeza guforosa ngo uyu ni umukinnyi mwiza, ariko bakamumutoza. Yarahiye arisiba ati ntacyo mpfa n'uyu munyamari, ariko ndamukarabye ibyo batazamunziza. Rayon Sport yaguze nabo umuzamu, nibabyemere bavuge bati nyine ubwo uwagumuwe n'amenyo ahagomwa n'amazi, nimureke dushake ikindi gisubizo. Aba rero nibyo bari kujyamo inama kugeza ubu, none bamaze kubyanzura ko uyu mugabo witwa Drissa Kouyaté mu cyumweru kimwe gusa bagiye kumugerageza bwa nyuma, byakwanga bagahita basinyisha Kwizera Olivier. Ariko ndibaza ntabwo iyo cyumweru kizashira, kubera yuko uyu musore yamaze kugaragara ko mu by'ukuri bari bamubashakira amata amatako y'ikimasa. Drissa Kouyaté ntako batari kugira ngo barebe ko yazanzahuka, ariko ashobora kuba afite imvune y'umugongo, dore ko imyitozo abandi bari gukora iri gushimwa cyane n'umusore witwa Yves, nyamara ari wa gatatu muri Rayon Sport. Uyu Yves ni umwana w'umunyarwanda, yanakinnye match ya nyuma Rayon Sport yakinnye muri ikipe ya Gorilla. Ubwo rero miliyoni 17 zaguzwe uyu musore Drissa Kouyaté, dore ko ari 10 bamuhaye mu buryo bwa recrutement ndetse n'imishahara bahita bamuhaye amezi 3. Ubwo nyine miliyoni zigera kuri 17 zaba zigiye cyangwa ziguye mu matsa. Uyu mugabo ubwo nta kundi, nanjye Imana imfashe sinzongera kumuvugaho byinshi. Nimwumva yagenza mubwire ntagire urugendo rwiza, ayakenyereho nta kundi nyine. Umunyarwanda aciye umugani, ariko reka mwihorere kanigere kuri Kwizera Olivier. Kwizera Olivier ni umusore w'umunyarwanda umaze iminsi akina mu cyiciro cya kabiri muri Saudi Arabia. Ni umusore w'imyaka 30 y'amavuko ukeneye ikipe ya Rayon Sport kugira ngo yongere imusubize ku itara aze mu ikipe y'igihugu. Ni umusore uretse kuba afite imyaka 30 yakinnye umupira kandi neza, n'iyi Rayon Sport yayiciyemo, nubwo hari abareba batagiye bagirwa ibitego yagiye atsindwa mu by'ukuri bitavuzweho rumwe. Ababyibuka Gasogi irimo ikina n'ikipe ya Rayon Sport, umupira batereye muri centre ukamunyura mu myanya y'intoki, bati uyu nawe araramuka. Ariko reka mbabwire ko Kwizera Olivier yasabye Rayon Sport umushahara recrutement ya miliyoni 20 mu mezi 10 n'2000 by'amadolari, byakwanga bakamuha 3000 by'amadolari buri kwezi, ariko bakamuha 10,000, miliyoni 10, ubwo ni 10,000 by'amadolari y'Amerika n'3000 buri kwezi. Arabwira ko ubwa nyuma yakomera nibura ntibamuha recrutement, ariko bakajya bamuhemba 4000 by'amadolari buri kwezi. Ni amafaranga atari menshi, ariko kandi nanone kuko babuze nyine uwo bashakaga nibafate uwo babonye. Nyamara byose Rayon Sport yabikoze isize Nicolas Sebwato muri Mukura, bivugisha ngo arabahenda. Nuko nyine nuko bigenda koko. Ese Rayon Sport irumvikana Kwizera Olivier? Reka ngaruke muri video yindi ikurikira mu kanya gato.